kuri Dawidi, ngo baramuzamukana. Uko kwibwira ku Mana bikora ku mutima wa Dawidi, ngo ararira, ngo n'ibimwira biraza, ngo arahoboba. Ageze imbere y'umutware wa Filisitiya arababwira ngo mwabagabo mwe, nubwo uwo mugabo muzanye ariko nimumuhagarikira aho ngaho. Hano ibwami ntihagera abasazi, hagera abantu biyubashye. N'abatumye umuntu muzima ni Dawidi mwene Yesayi. Kumubura ntabwo mwagombye kunzanira umusazi. Nimurekure uwo mugabo agende, musubirayo mujye kuzana Dawidi mwene Yesayi, tumwice kugira ngo natwe twimure Abisiraheli. Dawidi aravuga ngo oya, nari Dawidi ahubwo umugambi w'Imana. Yaririmbye Zaburi ya mbere avuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntagare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Nk'ubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, ngo kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Aravuga ngo bene bazahora n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Ageza kuri Zaburi ya 23 yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzagenda. Ngo aryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ngo anjyana iruhande rw'amazi adasumba, ngo asubize intege mu bugingo bwanjye, ngo nyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Ngo naho nanyura mu gikombe cy'igitutu cy'urupfu, ngo sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Aravuga ngo niyo nishimiye, ngo nibyo bimpumuriza. Ngo asize amavuta ku mutwe, ngo igikombe kiraseseka. Ngo kandi umugambi w'Imana ngo ugitera abanzi Imana kuntunganyiriza ameza. Seve inkuraho imiryango yari yaranjugunye, intoranye ntawe ibashije. Impa abagore bansegura n'abana n'umuryango, impa izina rikomeye ntange ndende. Aramubwira ngo inzu ndimo sinayegeranya n'inzu y'Uwiteka. Ngambira ikintu gikomeye, ugende umbwirira Imana ngo ngambiriye kuyubakira inzu, ntabwo amaso yanjye azongera gufatana ntarabonera Uwiteka Imana yanjye ubutumwa. Natani ngo arebye ibyo amubwiye, aramubwira ngo Dawidi we, kurikije ukuntu wibwiye Imana, ngo ukora ibyo ushaka byose kuko Imana iri kumwe nawe. Ngo batandukanye, ngo Dawidi agiye, ngo Natani agiye, ngo Imana isanga Natani iramubwira ngo Dawidi ibyo yavuze namushimiye, yanyibwiye uko ndi, lastifonema yamvuze uko ndi, yanyibwiye binkora ku mutima. Ariko genda umubwire ngo Dawidi we, ibyo wavuze mbihaye umugisha, ariko nanjye nkugambiriyeho ibyiza. Yamubwiye amagambo ane. Yaramubwiye ngo kuko wibwiye Imana, genda ubwire Dawidi ngo nanjye mwemereye ibintu bine isi idatanga. Genda ubwire ngo nzamuha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye aba mu isi. Nimuzamurire Imana ibiganza igitanga izina. Yemwe haleluya, nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye aba mu isi. Icya kabiri amubwira ngo Dawidi nzagutoranyiririza ahantu roriye, aha mpagushinge uhature, haba ahantu hawe bwite, ngo abanzi n'abanyarugomo ngo ntibazongera kukuburabuza nk'ubwa mbere. Icya gatatu iramubwira ngo ntabwo nzemera kupfa nk'inshiki, ngo nzatoranya umwe mu bantu uzabyara, ngo nzamuhagurutsa ngo mwicaze ku ntebe yawe, ngo mu gihe uzaba umaze gusaza ntabwo uzaba uri ugusimbura kuko wagambiriye ku Mana. Icya kane haleluya iramubwira ngo kandi abana bawe nibacumuraho ntabwo nzabahana nka rubanda. Amen. Basaba ikintu muyagire gutya gusa, kibuza akaboko gore kuri mugenzi wawe, mubwira ngo humura, umugambi w'Imana ntujya uhindurwa n'ibihe. Ntabwo ujya uhindurwa n'ibihe. Ntabwo umugambi w'Imana. Abana bawe nibanshumuraho ntabwo nzabahana nka rubanda, nzajya njya kubahanira nihanukiriye, nibuke ko twabanye na Dawidi. Nzajya ngenda nshaka akanyafu mbahanisha uduhano duto duto tw'abantu. Mvuga ngo Imana imuhe umugisha. Ntabwo umugambi w'Imana ujya uhindurwa n'ibihe. Haleluya, ntabwo umugambi w'Imana. Izina uhawe n'abantu uryamburwa n'abantu, ariko izina uhawe n'Imana nta muntu. Amen. Agaciro uhawe n'Imana.
Imana. Imana. Banyacyubaro mwicaye hanga nimurebe twese twicaye imbere y'Imana itaboneka. Ariko imitima yacu n'ubwenge biratwemeza ko turi imbere y'Umwana. Muvuga ngo amen. Dore. Kamavuge ibintu nka bibiri nsenga. Hallelujah. Imana. Maze iminsi mbitekereza. Murankurikira kandi. Imana irakora. Nkibaza. Imana turi imbere irakora. Imana igutabara ndigucyurire. Ndikubwire ngo iyo utangira Imana itinda kurakara igatebukira kubabarira. Imana y'abagufi, y'abarebare, y'abanini. Imana ntigicutsa. Namuzeho twicaye imbere. Ubu ku Mana iramwita umwana. Ifite karagite irihariye. Imana idacutsa. Imana itugama ngo wari warakubuza gufatiranye nuko usigaye uri wenyine. Avuga ati noneho ndakubonye umurengezi wawe imvura yaguye ajya kugama. Imana itajya mu kiruhuko cy'izabukuru ngo wakuvugiraga abura ijambo yararihoranye. Yahozeho, iriho kandi izahoraho. Imana itananirwa. Imana itaruha. Imana data wa twese. Imana idakererwa. Imana ifite ubushobozi bwo kuremera umuntu mu wundi kandi ntiye raporo utwaye undi mwimubwire ngo nahamugejeje murema. Yo ibikora ariyo ntibwire umugenda nawe imugejeje. Imana twicaye imbere nditekereza ndibwira ko hari ko tugiye kwihamya. Amen. Ndabinginze muhamye ko Imana ari umuremyi. Twese turakora. Twese ni imvugo yacu ibikennye. Tukavuga ngo Imana nyine yakoze nta n'icyaha. Ariko tugerekeho dusena twemeze ko Imana twicaye imbere ari umuremyi. Hano ikaharema ikintu nta gikoresho ivanye Bushinwa mu Bushinwa. Ibyo si ngombwa. Iravuga mu ijambo harimo kurema. Yohereza ijambo bikaremwa. Nta wayivuguruza. Yavuze ngo baho. Yavuze ngo kome nubwo isi itabishaka igutuza w'isi itagukeneye ukahaba. Irambura ukuboko kwa ikakuvana mu menyo y'intare wowe. Iteranya amagufwa nta byuma ikavuga imitsi ikaza. Imana irahambaye. Umugambi w'Imana ntujya uhindurwa n'ibihe. Amen. Imana irarema. Ntakibazo. Imana irarema. Hallelujah. Imana murabona ko mfite igitambaro mwese. Si ngombwa ko warira ngo Imana izane igitambaro. Iravuga amarira akijyana. Reka nsoze. Mfite abana bane ngewe.
ifite abahungu 2 n'abakobwa 2. Ariko umukobwa mukuru afite impano ye n'umuhungu. Soma Kuva igice ni cya mbere, turasoma n'umurongo umwe wa 12. Kuva igice cya mbere dusome n'umurongo umwe wa 12. Kuva igice cya mbere 12. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo ariko uko barushagaho kubababaza nabo niko barushagaho kugwira no gukwira. Abanyegiputa banga Abaheburayo urunuka. Dusubiremo. Ariko uko barushagaho kubababaza nabo niko barushagaho kugwira no gukwira. Abanyegiputa banga Abaheburayo, banga Abisiraheli urunuka. Amen. Ndifuza ko tuvuga muri aya magambo abiri, kugwira no gukwira. Tumva ko ari ibintu bibiri, kugwira no gukwira. Amen. Kugwira no gukwira mu bintu Imana ikorera abantu bayo nibyo, ni ukubagwiza no kubakwiza, bakagwira kandi bagakwira. Imana ibagwize kandi bakwize. Muvuge ngo amen. Nabuze uko nabivuga, umwuka arabiherekeza. Biroroshye ko abantu bashobora kugwira ariko ntibakwire. Ariko kandi biranoroshye ko Imana yagwiza abantu bayo ikanabakwiza. Iri jambo dusomye ni inkuru z'Abanyegiputa n'Abisiraheli. Abisiraheli nk'ubwoko bw'Imana bavaga cyangwa se bari mu gihugu cya Egiputa, ariko bari bahari batahabeshejwe no kunyagwa, ahubwo bahabeshejwe no gusuhuka. Si ukunyagwa, hari ukunyagwa, gusuhuka no guhunga. Bo bari bahari nk'abasuhutse, ariko bahaba mu mugambi w'Imana. Amen. Intego nshaka kubabwira rero, nshaka kubabwira ko umugambi w'Imana utajya uhindurwa n'ibihe. Rwose nabivuga bukira nkabibaganiriza, umugambi w'Imana ntujya uhindurwa n'ibihe. Ibihe bishobora guhinduka bikanahindura ibindi, ariko ntibishobora guhindura umugambi w'Imana. Muvuga ngo amen. Farawo yatewe ubwoba nuko Abisiraheli bagwiriye atabikekaga, ndetse bakarenga urwego rwo kugwira bagakwira. Bituma hagarika umutima, aravuga ngo niki cyatuma, niki twakora kugira ngo Abisiraheli batagwira bakanakwira. Mu nama bemeza ko bakwiye kureka Abaheburayo bagatwita kuko ntibazi aho basamira inda. Ariko baravuga ngo mukore ibishoboka byose ntimuzemere Umuheburayo yavuze impundu, mujye mubareka bamara amezi 9, nibagira umunsi wo kubyara mubabuze ibyishimo batahiraho. Ntimuzemere ko babyara, ye inda muzazireke, mubareke batwite, mubareke bamere uko bameze. Ariko mu gihe cyo gutahana impundu muzakore ibishoboka, ntihagire Umuheburayo kazi uzigera yishimira ko yabyaye. Kandi muhige mushakishe umuhungu, nihavuka umukobwa mumureke, ariko nihavuka umuhungu mujye mufata umunwa wo hasi no hejuru mumuhotore nyina atahe yikoreye amaboko,
kandi yarazi ko agiye gutahana ibyishimo. Ariko umugambi w'Imana uratangaje. Haleluya. Imana twizera, Imana twiringira, Imana dukorera, Imana itaginanirwa. Biraba Abaheburayo kazi ngo Imana ibatera ibise byo mwibanga, ngo ariko kandi ngo ibaha ababyaza ngo bagirire umugisha ku Uwiteka. Ngo umuheburayo yaturuka hariya, ababyaza bamureba bakareba hirya. Abaheburayo ngo Imana ibatera ibise, baragwira. Farawo atarapfuye, Farawo akiri ku ngoma, Farawo ahari. Imana ntabwo igice abanzi muri humye. Twaba tubivuze gato, ifite imbaraga zo kugutabara. Amaso y'abanza kureba batahumye, bahari mukabisikana. Haleluya, mukarebana. Si ngombwa kwibajyana kure y'undi musozi. Ibyo ni ibyanjye ngiye umunyandege ngeye. Byoroheye Imana wicaye imbere, mugabo, mubyeyi, musore, mukobwa, kugutabarira imbere y'umwanzi wawe gutya neza. Nimuyizamure ibiganza Imana, nimuyishimire Imana. Haleluya. Amarira nabonye atahoza, n'agahinda nabonye atamara, agikomere nta kimwe atomora, n'ukuri Yesu arashoboye. Haleluya. Umugambi w'Imana ntujya uhindurwa n'ibihe. Dawidi yaravuze ngo nari umusore none ndashaje. Sindabona. Kandi mwaje gusenga Imana ishobora byose. Ntabwo umugambi w'Imana nuza no kugera no mu rugo, niba madamu ataje, niba umugabo wataje, mubwira ngo shitse umutima hamwe. Ntabwo umugambi w'Imana, nta murozi wawuroga, nta mugambanyi wawugamba wabiki. Haleluya. Ntabwo umugambi w'Imana. Imana twaje gusenga, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, Imana ikingura ntihagire ukinga, Imana ibeshaho utagakwiye kubaho, Imana ihamagara ibyaremwe ikabyita amazina, Imana irerera umuntu mu wundi akavuka isi itabishaka ariko akavuka. Ntabwo ujya uhindurwa n'ibihe. Ntabwo umugambi w'Imana ujya uhindurwa n'ibihe. Ntabwo umugambi w'Imana ujya uhindurwa n'ibihe. Kugira ngo ngaruke. Amen. Ubuzima bwa Mose buri mu bantu batanu. Uwa mbere ni Farawo, uwa kabiri ni ababyaza, uwa gatatu ni mama we ariwe bita nyina, kane ni umukobwa wa Farawo we yantangaje, gatanu ni mushiki we witwa Miriyamu. Batanu. Kandi buri hose yagiye hanyura, buri nzira yose yayinyuzemo. Farawo ni mubi, ni mubi. Kandi nanjye ndabasengeye, Imana ibagwize inabakwize. Niba hari n'imbago umwanzi yashyizeho, Imana ikugwize idasenya imbago. Umugambi uzikurenze. Amen. Naratekereje ngo iyo aza kuba nkanjye ngiye Vedaste, mama akambohera akato
akanyikorera akagenda akanshyira mu rufunzo. Mbega ubuhamya nari kuba mbonye we. Niko jya mvuga ndi murekeraho, uwo mwana wajugunywe na nyina yaje. Mose siko byari bimeze. Bibiliya ivuga ngo ananiwe ntako atagize, ntacyo atakoze. Umwana yavutse mu gihe cy'akaga, yavutse mu gihe cy'ibibazo, yavutse mu gihe cy'ingorane, avuka izindi mpinja zipfa, nyina amuryamaho. Ati Mose we wirira, ceceka Imana igufiteho umugambi. Nyina aramwonsa mwibanga. Ariko ngo ageze mu gihe cyo kurira ku buryo ijwi risohoka, nyina aravuga ati umwana utarapfuye avuka agiye gupfa, ari igisekera mwanzi. Ntabwo yapfa, aramwikorera rero. Ntabwo yaramwanze, niyo nzira yonyine yari isigaye. Kandi igihe cyose inzira isigariye ku Mana nicyo Imana ibishaka. Ibishaka kugukorera igitangaza gititirirwa abandi. Yemera ko mama wagucutsa kandi agukunda kugira ngo ejo atazakwirahira, kugira ngo ibyo igukorera bizitirirwe Imana ishobora byose. Yemera ko bavandimwe bakwanga kandi batakwanze, bakaguhararuka kandi bakigukunda, kugira ngo aho mbaye nk'utawe Imana izagukoza ineza yayo. Nugera mu bantu ujye uvuga ngo nabonye gukomera kw'Imana. Haleluya. Imana twicaye imbere, Imana dusenga ntabwo igikora muri sukuveri y'abantu. Reka da, ni Imana ikora abantu bari cyangwa badahari. Ni Imana ikora ibintu bizitirirwayo. Iyo igukiza nta consultation, igukiza indwara nta consultation, ikavuga indwara ikagenda. Ukazahagarara imbere y'Imana ukavuga ngo ndashimira Imana ko abaganga bari bananiwe ariko ishobora byose ikangiza. Abantu bakavuga ngo burya Imana iracyakora. Muzamure ibiganza mushimire Imana ikora ibitangaza. Amen. Amen. Umugambi w'Imana tugihendurwa n'ibihe. Mushiki we yabwiye mama ati uramusize, ariko njye simusiga, ndareba amaherezo ye. Niko birivuga, ndareba ndakurikirana. Mwanditsi imigani yaravuze ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Aramuherekeza arareba, ngo ariko ntiyamwegera. Umukobwa wa Faraho ngo amanurwa no kwiyuhagira, ngo barimo bagenda bareba baja, ngo babona akantu ku nkombe, ngo barakegera barakazana, ngo agapfunduye muzibanga ririmo. Mose yararize, ntabwo yasetse, yararize. Kurira baravuga ngo yaratewe igishyika, ubwoba n'uwo barebana ni umwanzi. Arangije umutima we hamwereka ko uwo barebanye ari umwanzi. Ariko amarira ntiyahinduka ibyishimo ku mukobwa wa Faraho, ngo mubamo nk'inkota icumita umutima umukobwa wa Faraho. Amurebye aramumenya, aravuga ngo ngushije ishyano, uyu ni Umuheburayo. Ariko ntiyapfa, niwe arashakishwa, niwe dukeneye kwapfa. Ariko umugambi w'Imana, haleluya, ntiyapfa, ntabwo apfa. Iri jambo twarifata dute nk'abantu bangana gutya, kugira ngo umwanzi uzi neza kushakishwa akubwire ngo niwe mbonye, ariko ntiwapfa. Bitumye ntekereza Dawidi mu bihe bine yabayemo, kwigeze agira mu gihe cyo kunanirwa akagwa mu maboko y'abanzi, bakamufatira mu kabande kandi ari we bashaka. Bati nguyu Dawidi mwene Yesaya watumye Abisiraheli bavuza impundu, Abafilisitiya bakikorera amaboko, none nimuze tumwice. Ngo Imana itera abanzi gusubirana, bamubonye ngo barasubiranamo, ngo ntabwo Dawidi twamwicira mu kabande, ahubwo nimutse tumuzamukane tumujyana abantu bose bari bazavuga ko natwe twishe intwari mu Isiraheli. Kumbi Imana irashaka kumukiriza aho abanzi bateraniye. Baramuzamukana, baravuga ngo Dawidi ngo atekereza cyane ku Mana, nkanjye ndinde ku Mana. Niki gitumye abanzi batanyicira mu kabande? Ngo ariko Imana yari ifite umugambi muremure kuri Dawidi. Ngo baramuzamukana, uko kwibwira ku Mana bikora ku mutima wa Dawidi, ngo ararira, ngo nibimwira biraza, ngo arahoboba.
ageze imbere y'umutware wa Filisitiya arababwira ngo mwabagabo mwe, nubwo uwo mugabo muzanye ariko nimumuhagarikira aho ngaho. Hano ibwami ntihagera abasazi, hagera abantu biyubashye. N'abatumye umuntu muzima ni Dawidi mwene Yesayi. Kumubura ntabwo mwagombye kunzanira umusazi. Nimurekure uwo mugabo agende, musubire mujye kuzana Dawidi mwene Yesayi, tumwice kugira ngo natwe twimure Abisiraheli. Dawidi aravuga ngo oya, nari Dawidi ahubwo umugambi w'Imana. Yaririmbye Zaburi ya mbere avuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntagare mu nzira z'abanyabyago nticare n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, ngo kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Aravuga ngo bene bazahora n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Ageze kuri Zaburi ya 23 yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, sinzagenda ngo aryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ngo anjyana iruhande rw'amazi adasumba, ngo asubize intege mu bugingo bwanjye, ngo nyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye, ngo naho nanyura mu gikombe cy'igitutu cy'urupfu, ngo sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Aravuga ngo niyo nishimiye, ngo nibyo bimpumuriza, ngo asize amavuta ku mutwe, ngo igikombe kiraseseka, ngo kandi umugambi w'Imana ngo ugitera abanzi Imana kuntunganyiriza ameza, antunganyiriza ameza imbere y'abanzi. Umugambi w'Imana, umugambi ubu wicaye kubera umugambi, uhumeka kubera umugambi, uryama kubera umugambi, uririmba kubera umugambi w'Imana. Haleluya! Umugambi w'Imana uratangaje, ni muremure. Umugambi w'Imana ni Imana ubwayo. Umugambi w'Imana ni wandukanye n'Imana, ni Imana ubwayo, ntujya uhindurwa n'ibihe. Amen. Ntabwo ujya uhindurwa n'ibihe. Haleluya. Ntabwo ujya uhindurwa n'ibihe. Umugambi w'Imana, umugambi w'Imana tumye ntekereza kandi. Amen. Tumye nibuka umugambi w'Imana. Dawidi yabayeho ibihe bine. Igihe cya mbere ni igihe cyo gutoranywa, igihe cya kabiri ni igihe cyo kwamamara, igihe cya gatatu ni igihe cyo kunanirwa. Yarananiwe ajya gusaba ubuhungiro mu Bafilisitiya, bamutuza Sikuragi, kandi bagirana nabo amasezerano ko bari bamuzi. Baravuze ngo uri umunyembaraga turakuzi, impamvu tuguhaye ubuhungiro ni ukugira ngo uzaturwanyiririze abanzi igihe bazadutera, kuko ugira ukuboko Imana igishyigikira. Dawidi yemera kuba ingaruzwa muheto kubera kunanirwa. Arananirwa, kananirwa atari wenyine, ari kumwe n'ingabo, ariko umutima we umwemeza ko igihe kigeze ngo apfe. Arananirwa, ibihe byose by'imbaraga arabyibagirwa. Igihe cya kane ni igihe cyo kwimikwa. Amen. Mwese murabizi bamwe muri twe ko yimitswe mu bihe bitatu bikomeye, ariko icyo gihe kandi cyo kunanirwa Dawidi ngo bamutuze Sikuragi, aragenda arahaba, anywa amazi yabo, arya ibiryo byabo, aratinda. Ngo igihe kimwe Abayuda baza kurwana n'Abafilisitiya, umutware w'Abafilisitiya aramubwira ati Dawidi rero cyatumye ngutoranya kagushyira aha ngaha ko ari kugira ngo uzarwane n'abanzi bacu, none ngwino ujye kudufasha kurwanya abanzi. Kandi abagiye kurwanya ni Abayuda bene wabo. Dawidi ngo hagurukane intwaro, aragenda, n'ingabo ziragenda. Aravuga ati Dawidi yonje, Imana igishyigikira, ngo aragenda. Ariko umugambi w'Imana ngo umutanga imbere, ngo ingabo z'Abafilisitiya ngo zanga Dawidi urunuka. Babwira umutware wabo ngo Dawidi twe turamuzinutswe, turamwanza, mubwira asubireyo, turihagije kurwana. Arazabwira Dawidi ngo amasezerano twagiranye nayubahirije, ariko ingabo zacu zakwanze, none isubirireyo. Biravuga ngo arazamuka, ngo bageze ku mpinga y'umusozi, ngo bubuye amaso Sikuragi, ngo basanga banyaze ibintu byose, ngo ndetse ntasigaye bahatwitse. Ngo ingabo 600 zenda kumushishimura. Ziramushishimura iki? Ni ukumubaza ngo twari tukuzi nk'umunyembaraga, none tukubonye nk'umunyantege. Ni iki cyatumye tuzana mu Bafilisitiya kuhasaba ubuhungiro? Tukwizeyemo imbaraga, none tukaba dutsinzwe. Dawidi
ngo uhagaze muri izo ngabo ngo buri muntu n'umwe yakwikomezaho, ngo bonye bose abona abantu mureba nabi, ngo benda kumutera amabuye, ngo ariko Dawidi, haleluya, ngo yikomeza kuwiteka Imana ye. Abwira Abiyatari umutambyi ngo zane vodi hano, ngo barayizana, ngo bagishe Uwiteka inama. Aramubwira ngo Uwiteka we, nubwo ibintu byagiye ariko nta nama waduha. Imana iramubwira ngo ubwo wamenye ko wananiwe, umenye ko ari ngewe ugishoboza abananiwe, humura, kurikira izo ngabo uragarura byose. Ngo Dawidi yuzura umwuka wera, ngo aragenda. Amen. Igihe nashaka kubabwira rero ni igihe ngo yibwiraga Imana. Ubundi niba hari ibintu byiza si ubwirwa Imana, nuko ukwiye gufata umwanya ukibwira Imana, kandi uyibwira wibwira ngo nkanjye ndinde mu Mana, Imana ni iki muri ngewe. Amen. Ukibwira Imana, batararirimba bataranasenga, ukibwira Imana. Dawidi ngo aramanuka, mwandu yari yicaye ngo yibwira Imana, aribaza ngo nkanjye ndinde. Ngo arebye icyubahiro afite, arebye ahantu yicaye, arebye gukomera Imana yamuhaye, aravuga ngo nkanjye ndinde mwene Yesayi, ukantoranya ukamvana muri rubanda, ukamvana mu ntama, ukamvana mu bungeri, ukanzamura ukangira umutware w'ubwoko bwa Isiraheli. Kaba mfite abagore bansegura nkaba nkaryama ku bitanda byiza, Uwiteka we nkanjye ndinde, nkanjye ndinde, agaciro mfite ndagakesha nde, nkanjye ndinde. Ngo yumva ntiyabyihererana, bireba ngo ahamagara Natani, ngwino nta kibazo, ngo ahamagara Natani. Ntabwo Natani we, hari ibintu byambanye byinshi mu mutima, none ndagira ngo mbikubwire umfashe kuruhuka. Ngo baricara, arambwira ngo ahantu Uwiteka yamvanye nta matora yari kuhamvana. Imana yangiriye icyizere idashingiye kuri kavukire, ingira umutware wa Isiraheli nta seve, inkuraho imiryango yari yaranjugunye, intoranye ntawe ibashije, impa abagore bansegura n'abana n'umuryango, impa izina rikomeye nkanjye ndinde. Aramubwira ngo inzu ndimo sinayegeranya n'inzu y'Uwiteka, ngambiriye ikintu gikomeye. Ugenda umbwirira Imana ngo ngambiriye kuyubakira inzu, ntabwo amaso yanjye azongera gufatana ntarabonera Uwiteka Imana yanjye ubutumwa. Natani ngo arebye ibyo amubwiye, aramubwira ngo Dawidi we, kurikije ukuntu wibwiye Imana, ngo ukora ibyo ushaka byose kuko Imana iri kumwe nawe. Ngo batandukanye, ngo Dawidi agiye, ngo Natani agiye, ngo Imana isanga Natani, iramubwira ngo Dawidi ibyo yavuze namushimiye, yanyibwiye ukwandi lastifonema, yamvuze ukwandisha, yanyibwiye binkora ku mutima. Ariko genda umubwire ngo Dawidi we, ibyo wavuze mbihaye umugisha, ariko nanjye nkugambiriyeho ibyiza. Yamubwiye amagambo ane, yaramubwiye ngo kuko wibwiye Imana, genda ubwire Dawidi ngo nanjye mwemereye ibintu bine isi idatanga. Genda ubwire ngo nzamuha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi. Nimuzamurire Imana ibiganza igitanga izina. Yemwe haleluya, nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo mu isi. Icya kabiri amubwira ngo Dawidi nzagutoranyiririza ahantu roriye, aha mpagushinge uhature, haba ahantu hawe bwite, ngo abanzi n'abanyarugomo ngo ntibazongera kukuburabuza nk'ubwa mbere. Icya gatatu iramubwira ngo ntabwo nzemera kupfa nk'inshiki, muzatoranya umwe mu bantu uzabyara, muzamuhagurutsa ngo mwicaze ku ntebe yawe, ngo mu gihe uzaba umaze gusaza ntabwo uzaba uri gusimbura kuko wagambiriye ku Mana. Icya kane haleluya, iramubwira ngo kandi abana bawe nibancumuraho ntabwo nzabahana nka rubanda. Amen. Basaba ikintu muyagire gutya gusa, kibuza akaboko gore kuri mugenzi wawe, mubwira ngo humura, umugambi w'Imana ntujya uhindurwa n'ibihe. Ntabwo ujya uhindurwa n'ibihe. Ntabwo umugambi w'Imana, abana bawe nibanshumuraho ntabwo nzabahana nka rubanda, nzajya njya kubahanira nihanukiriye, nibuke ko twabanye na Dawidi, nzajya ngenda nshaka akanyafu mbahanisha uduhano duto duto tw'abantu. Mvuga ngo Imana imuhe umugisha. Ntabwo umugambi w'Imana ujya uhindurwa n'ibihe.
izina uhawe n'abantu uryamburwa n'abantu, ariko izina uhawe n'Imana nta muntu. Amen. Agaciro uhawe n'Imana. Imana. Banyacyubahiro mwicaye hanga nimurebe, twese twicaye imbere y'Imana itaboneka. Ariko imitima yacu n'ubwenge biratwemeza ko turi imbere y'Umwana. Muvuga ngo amen. Dore kamavuge ibintu nka bibiri nsenga. Haleluya. Imana maze iminsi mbitekereza, murankurikira kandi Imana irakora. Nkibaza Imana turi imbere irakora. Imana igutabara ndigucyurire, ndikubwire ngo iyo utangira Imana itinda kurakara igatebukira kubabarira. Imana y'abagufi, y'abarebare, y'abanini, Imana ntigicutsa. Namuzeho twicaye imbere ubu ku Mana iramwita umwana, ifite karagite irihariye. Imana idacutsa. Imana itugama ngo wari warakubuza gufatiranye nuko usigaye uri wenyine, avuga ati noneho ndakubonye umurengezi wawe imvura yaguye ajya kugama. Imana itajya mu kiruhuko cy'izabukuru ngo wakuvugiraga aburi ijambo yarihoranye, yahozeho, iriho kandi izahoraho. Imana itananirwa, Imana itaruha, Imana data wa twese, Imana idakererwa, Imana ifite ubushobozi bwo kuremera umuntu mu wundi, kandi ndiye raporo utwaye undi mwimubwire ngo nahamugejeje murema. Yo ibikora ariyo ntibwire umugenda naho imugejeje. Imana twicaye imbere nditekereza ndibwira ko hari ko tugiye kwihamya. Amen. Nabinginze muhamye ko Imana ari umuremyi. Twese turakora, twese ni imvugo yacu ibikennye, tukuvuga ngo Imana nyine yakoze nta n'icyaha, ariko tugerekeho dusena twemeze ko Imana twicaye imbere ari umuremyi. Hano ikaharema ikintu nta gikoresho ivanye Bushinwa, mu Bushinwa ibyo si ngombwa, iravuga mu ijambo harimo kurema, yohereza ijambo bikaremwa. Nta wayivuguruza, yavuze ngo baho, yavuze ngo kome, nubwo isi itabishaka igutuzaho, isi itagukeneye ukahaba. Irambura ukuboko kwa ikakuvana mu menyo y'intare, wowe iteranya amagufwa n'abyuma, ikavuga imitsi ikaza. Imana irahambaye, Imana irahambaye. Umugambi w'Imana ntujya uhindurwa n'ibihe. Amen. Imana irarema nta kibazo, Imana irarema. Haleluya. Imana, murabona ko mfite igitambaro mwese,
si ngombwa ko warira ngo Imana izane igitambaro, iravuga amarira akijyana akijyana. Reka nsoze. Mfite abana bane ngewe, mfite abahungu 2 n'abakobwa 2, ariko umukobwa mukuru afite impano ye n'umuhungu umukurikira afite indi, yaranyigishije kamasangiza mu makuru. Umukobwa afite impano yo gutsinda kuva muri garidiyene bageze mu wa 4 segonderi yitsindira. Umuhungu afite iyo gutsindwa sinigeze menya icyo bashingiraho bamwimura, kandi tipe ni atari sinigeze mbona aterwa ubwoba ko yatsinzwe ngo agire igishyika nguvuge ngo none birameza bitereka da, ubona ari fiyeri yuko yatsinzwe ntibimureba. Ejo bundi twahoze dukurikirana imyanya yagiye abona, dusanga yigeze abo 83. Namushakiye umwarimu aransezera ati rwose amafaranga yawe umpa ngo nigishe uyu muhungu yagumane, ntako ntagise. Mwarimu arabyara umuhungu uko n'ukuri ngende imbere y'Imana hano namwe kandi abakozi b'Imana. Uwo muhungu iyo yatsinzwe aravuga ngo bamuhembe, ati ko mutampemba se tuguhembe wakoze iki? Ati umuhungu neza. Iyo bari kumwe rero n'uwo umukobwa aramubaza ati nkawe agira ikindi ikaramu, abenshi hano barize ikaramu iminsi myinshi ayimarana, niba ndakabije ni 5 aba yayirangije, yandika ibintu byinshi. Anige nyevuga se ukora muri Rwanda Revenue ibintu wandika? Ati mwe ntabwo mubizi twiga ibintu byinshi ibintu byinshi bitagira umusaruro. Ati mwebwe ntabwo mubizi. Kandi aho wamusize niho umusanga, agumaho nta kibazo, ni umunyamahoro. Nkagira ngo ayo mahoro azamuhesha gutsinda. Reka ta. Ikindi agira ikinyuranyo kibiriho, muvuze ngo dusenge mujye kuryama, asenga asaba amakaye amakaramu. Uyu muhungu ndazajya tudera naramusengeye ndananirwa, navuga ndejo ndazajya mvangirwa, reka ngureke. Ati nta kibazo te, ariko ibyanjye. Bukeye mama wajya gusenga, ageze gusenga, muzi ko rero dusenga Imana ivuga, nimuyishimirira Imana iravuga. Mujye muyizamura ibwanza Imana ivuga. Iyo ivuze biraba, yategeka bigakomera, ntifite ijambo rya nyuma kuri jye. Sawa. Noneho mama we Imana ivugana twari twajyanye, ngiyewe nenera biretse nta kibazo. Mama we Imana iramubwira ngo nguhereye umwana ubwenge. Dufite abana bane bose biga, ibitekerezo bitabimwemeza ko ari wa wundi. Araza twicaye muri saro, atumva rero tiguhera nonaha tumuhungu mumureke, Imana yambwiye ngo iguhaye ubwenge atuziga. Abwira mushiki we ati sinakubwiye, ati mujye munyita generali. Mfukane ngo yise generali, ngo yise ndese generali utsindwa abaho. Ati ndi generali ngewe. Ubwo ngo ntiyagira indi zina bazamu ngo kuko Imana yavuze. Akora ikizamini cya leta yari yabaye 42 mu wa 6. Ntangira gutekereza uburyo nzajya mujyana mu kigo cy'imyuga. Twicara muri salo, navuga nduzatwara indege, uzagenda mu kirere, ariko uzabanza wige kuzikora. Tungiye kujyana mu myuga. Arande ngiye ntabwo nzajya mu myuga, sinzaba umukanishi. Muri hano mwumve giye gusoza. Haleluya. Arambwira ngo ngiye ntabwo nzajya mu mashuri y'imyuga. Ni kubera iki?
ati Imana ya mama ngo yavuze ko nziga. Wowe ngo Imana ya mama yavuze ko nziga. Ndarakara ndamwihorera. Hasigaye ng'icyumweru ngo tumenye amanota. Ati ninjye basengera. Sinabwiye ko ajya akora ibikinyuranyo. Ati ninjye basengera. Uyu muhungu agiye kutuderanje. Ati ngaho senga tujye kuryama. Ati Mana, ati ndagushimiye. Ati nubwo hano bazi ko ntaziga, ngaho rero tugiye kuryama ngo bazi ko ataziga. Ati ariko nge sinzaba umukanisha. Ati ngewe nziga. Turaseka buri wese anyura aha tujya kuryama. Ntabwo umugambi w'Imana ujya uhindurwa n'ibi. Haleluya. Ariko Mana we, sinari mfite n'icyizere cy'uko azi kode y'ikigo kurikije uko mubona. Nuwanjye ndana kuko ibyo mbona ni ubuhamya. Uwo munsi ugeze ndavuga nti kode yawe urayizi? Ati ndayizi. Yimbi arayimba. Saa 8 zigeze shyiramo. Ngiye kubona mbona wa mu generale Imana ye wa mugambi. Ariko mugambi w'Imana utajya uhindurwa n'ibihe. Ngiye kubona mbona wa muhungu yatsinze. Wa mukobwa rero niba mbyita kumanuka, niba mbyita kuzamuka, igihe kirashaka aho kibijyana. Aragenda ajya mu gace ka gatatu k'abatsindwa, yaburaga ibice ngo atakare. Kandi kuva mu wa mbere yari atarabu wa gatatu, uwa kane yagarukiraga ku mwanya wa gatatu. Ubwo bwiyemezi rero bwatumaga ahora asuzugura musaza we. Baba bicaye akamubaza amakaye, akamubaza amakaramu, none tukifatikanya rero. Nkawe kweri mwarimu yarabihakanye, ujya ku kigo nuko utaha, wowe wumva nta kibati. Ibyanjye birakomeye cyane. Ati buriya twiga amasomo aruhije. Amasomo udatsinda. Umugambi w'Imana ntabwo ushingira ku byo abantu bareba. Umugambi w'Imana ushingira ku Mana ubwayo nyiri umugambi. Nimutera haleluya. Kongere haleluya. David yavuze ngo nari umusore none ndashaje ariko sindabona la pita la zinima. Sindabona umukiranutsi w'Imana yaretswe. Kandi w'Imana ukunyuza ahatari inzira, ugahita mu mfundanwa nta audience ukinjira, nta gukomanga hagakinguka. Bavuze ngo urapfa ukavanaho urupfu, bavuze ngo uramwara n'umware. Nimutera haleluya, mushimire umugambi w'Imana. Haleluya. Ntabwo umugambi w'Imana ushingira ku buvuka, ntabwo ushingira ku mashuri wize, ntabwo ushingira ku bavandimwe ufite. Ushingira ku Mana nyiri umugambi. Iyo ikinguye ntawe ukinga, iyo ivuze biraba, iyo itegetse. Amen. Mugambi w'Imana ukugwize unagukwize. Ukugwize unagukwize. Murakoze. Mugambi w'Imana. Mana we, reka mbasabe banyacyubahiro, banyakwa mwaje imbere y'umwami wacu. Haleluya. Muratekereza umugambi? Muratekereza umugambi bashumba? Umugambi w'Imana urera imfubyi igakura itari
itarigeze yonka umuhondo wa mama wayo, utazi isura ya mama we kiretse ku mafoto, igakuri kazayigira mama runaka. Uzi ko umugambi w'Imana ukuvanaho izina wiswe n'ababyeyi ukakuremera izina ryawe. Umugambi udapfa, ntupfa, ntabwo umugambi ujya upfa, ntabwo umugambi w'Imana usaza. Amen. Umugambi ukuye Mose mu rufunzo agakura Abisiraheli mu gihugu cya Egiputa kubera umugambi, akabambutsa inyanja itukura. Miriyamu akaririmba ati tubonye umugambi w'Imana. Uzi ko umugambi w'Imana uguha kuririmba nta repetisiyo, nta repetisiyo, nta kwegerana. Umugambi w'Imana nimurebane basi nimubikore. Numva nafashe nimurebane. Uratekereza umugambi w'Imana nawe umuntu mwegeranye uzi ko ariho umugambi w'Imana. Uzi byica byamuhize, umugambi w'Imana ukabinyuzamo asinziriye. Uzi amacumu n'imiheto n'amacupa, uzi byica wariye, umugambi w'Imana ukabikurutsa. Uzi ahatanyurwa wanyuze ugatambuka kubera umugambi w'Imana. Uzi iminsi baguteze Imana ikayigusimbutsa. Uzi inshuro bagiye bakubika Imana ikabivanaho. Uzi amajoro waryamye utazi ko bucya ariko bugacya. Uzi inzira z'uruziga wagiye unyura ariko Imana ikayakureza. Uzi igisebo n'ikimwari Imana yagiye ikurinda. Iminsi yawe ibarirwa ku ntoki, ivuga bikaba yategeka bigakomera, ikagenda ikunyuza n'uyu munsi ukaba ukiri mu nzu yitirirwa izina ry'Uwiteka.